tunazikamata ni kukamata ule mtu tunamfunga. Tukiona unakamata video ya Willy Ngoma eko naongea, video ya Bertrand Bisimwa, video ya Corneille Nangaa eko naongea, mtu ambaye tutamkamata ku group tukikujua kazi yako ni kukufunga. Musi watu wachilaumu. Ndio maana tuliita media kuba prepare kubambia watu wafanye attention. Tukikukamata unatia propaganda, unatia video au audio. Yes, wono muvugizi rero cyangwa se umwe mu basirikare ba Kongo bagumye kwiyama media cyangwa se itangazamakuru avuga ati uwo tuzabona ufata video cyangwa audio ya Willy Ngoma n'abandi bayobozi ba M23 tuzamufata tumufunge. Avuga ko azaba ari gukora sensibilisation cyangwa se icengeza amatwara ryabo bantu. So yasobanuraga yuko rero cyangwa se yabwiraga itangazamakuru, dore ko bari bahamagaye itangazamakuru bababurira cyangwa se basa nkaho babagira inama bababwira ngo barye barimenge, kuko uwo bazongera gufata apostinga cyangwa se asensibiliza ijambo ryavuzwe na umuvugizi w'inyeshyamba za M23 cyangwa se n'abandi bose ba M23 ko bazafata iyo video maze bagashaka nyirayo bakamufunga. Ubwo rero bibonereho no guhabwa warning bamwe mu banyamakuru, bamwe mu bloggers ndetse n'abandi ba content creator ba postingaga ibi video z'aba bagabo ba Willy Ngoma ndetse na Corneille Nangaa n'abandi benshi cyane bagize mu 23. So yaboneyeho rero kubaha warning cyangwa se kubaha stop ko aba afunga. Ubwo harimo na Scovia Mutesi Sori wakoraga cyangwa se ukora inkuru nyinshi cyane ku bya politike, cyane cyane mwimisa akaba ari kwibanda ku ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo, yaba Kivu y'Amajyepfo ndetse na Goma. Ubwo rero akaba amuhaye nawe warning cyane cyane ko atigeza pointinga cyangwa se ngavuge ngo tuzafata aba muri Kongo gusa. Ubwo reka dutegereze turebe. Naho andi makuru rero, Ubwongereza ejo nibwo bwasohoye itangazo cyangwa se ibarwa igaragaza ko rufatiye ibihano u Rwanda. Mukanya turaje tubigarukeho n'icyo umuvugizi w'u Rwanda yabivuzeho. Naho rero M23 yo ikaba yanditse ibarwa ivuga ko bashaka ibiganiro, bakomeje nyine gusaba ibiganiro, kandi bakaba ku munsi w'ejo nanone barasohoye indi barwa ivuga ko Kivu cyangwa se aho bagiye bafata hose amashuri agomba gufungura, ubuzima bugakomeza, ibigo n'amateleviziyo n'amaradiyo agafungura, mu gihe mwumvishe ko Kongo cyangwa se igisirikare cya Kongo kigumye kuburira abanyamakuru bazagumya kuvuga kuri M23. Reka turebe uko bizagenda. Ese radio zikorera igoma zizafungura zireke kuvuga ku rugamba ruri kubera muri Kivu y'Amajyepfo cyangwa se riri kubera Bukavu? Reka turebe uko bizagenda. Andi makuru rero ari kuvuga kandi nuko abanyamakuru benshi bo muri Kongo bagumye guterwa ubwoba cyangwa se bagumye gushyirwaho igitutu, nyine nkuko mutangiye mubyumva bavuga ngo ntibavuge kuri M23. Ngira ngo turaje mu kanya tubigarukeho n'ijambo wahoze ari perezida wa Kongo, ubwo ndavuga uwacyuri igihe, yavuze ku munsi w'ejo ko yasohoye n'ibarwa n'icyo amadini agumye kuvuga ko intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Ndagusuje kandi nguhaye ikaze, nguha amahoro y'Imana abane nawe. Njyewe rero nguhaye ikaze, reka tuze tubive imuzingo maze tubivugeho. Nje unyakwana nanjye nitwa Mpingaji John Peter Sef Gakuba, naho yingiyi ni Mpingaji Empire. Nimba ukunda ibyo dukora kandi ukaba udukunda by'umwihariko akaba aribwo ugeze hano bwa mbere, ndakwisabira ukande subscribe maze ukande no kukazogera ufungure kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, ujye ubona na video zacu mu ba mbere. Nimba rero we warakanze subscribe bro, umuntu w'umugabo, wowe icyo nagusaba ni ugusharinga ino video kugira ngo igere kuri benshi, ukande like ndetse uduhe na comment yawe. Nibya agaciro
cyane. Reka ngaruke mu masegonda make cyane rero tubive imuzingo turebe uko byifashe aho iburasirazuba bwa Kongo mu masegonda make cyane. Nguhaye ikaze nanone tudatinze cyane rero, reka mbabwire ko ku munsi w'ejo aribwo igisirikare cya Kongo cyateranyije media cyangwa se ibitangazamakuru byose bikorera muri Kongo, social media babasabaga uko rero bareka gupostinga cyangwa kugumya gusensibiliza ibintu biri kubera muri Kongo, ndetse n'abantu ndetse ubwo nyine babasabaga ko batagumya kuvuga kuri bari abayobozi ba M23 n'ibindi, cyangwa se n'andi maradiyo akareka kuvuga kuri bari abayobozi ba M23. Ni ibintu rero byavuzwe ku munsi w'ejo n'umusirikare umwe mu bagize igisirikare cya FARDC cya Kongo, n'ibindi byinshi cyane byabaye ariko ku munsi w'ejo hashize. Reka rero tugaruke kuba Ubwongereza cyangwa se Ubwongereza bwafatiye ibihano u Rwanda, ruvuga yuko cyangwa rubashinja yuko bafite uruhare mu ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo, ubwo ndavuga Bukavu ndetse na Goma. Umuvugizi w'u Rwanda rero akaba yabihakanye ndetse akamaganira kure icyo cyemezo cyo kuba babafatira ibihano, dore ko bababeshyera, dore ko yagiye avuga ko byaba ari ikibazo ko bagenda bagaruka byaba ari n'ikindi kibazo cyo kugenda bagaruka ku ruhande rumwe batareba ku rundi ruhande n'ikiba kiri gutera iyo ntambara, bakaba bagumya gushinja u Rwanda ko aribo bafite uruhare mw'iyo ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Rero ku munsi w'ejo kandi ndagira ngo mbabwire ko ku minsi yashize aribwo abasirikare ba SADC cyangwa se abari bari mu mirwano yaberaga i Goma aribwo buriye indege, abandi burira mu modoka yabo bataha basubira mu bihugu byabo, ubwo ndavuga abari basigaye cyane cyane harimo aba South Africa n'ibindi bihugu byinshi cyane byari biri muri Goma. Ubwo rero agashya kari kahari nuko abasirikare bamwe bagaragaye batwite batahanye inda, ukibaza ngo inda n'izandi bazitewe n'abandi, ese abana bazabyara nibaba ara bari abahungu ba M23 cyangwa se ziranyishyamba za M23? Byinshi rero bigumye kugenda byibazwa, se bari abana basirikare bagiye batwite n'abandi. Rero basubiye mu bihugu byabo bamaze kurira indege, ku munsi w'ejo bakaba bamaze gushyika mu bihugu byabo tayari. Naho mu bandi makuru kandi tugenda tubagezaho nuko umuvugizi w'u Rwanda cyangwa se uhagarariye u Rwanda yahakanye cyangwa yamaganye kure icyo cyemezo. Reka nze mu kanya tubigarukeho turebe n'ibiki no gute byagenze. Nge ugumye ubana nanjye, nitwa Mpinga John Peter Sefu.